Iyo tuza tuvuye muri Afurika tuza hano tuza dufite ubushyuhe ndetse dufite n'intego gukorera Imana, twagera hano hashira kabiri gatatu kane tumaze kubona ibyo twari dukeneye tukajya mu mudamararo. Imbogamizi ya mbere mbona muri uyu murimo wacu ni ukudamarara kw'abantu baje bazi Imana, babona amadolari mu mifuka, babona baratwara imodoka, babona bari mu nzu nziza, bararya ibyo batahinze bakibagirwa. Alright, ni Desire rero turi kumwe hano ni Precision TV nkuko mubimenyereye. Reka twongere tubahereze ikaze mu kiganiro cyacu cya Precision Lifetime. Uyu munsi nkuko bisanzwe rero turi muri Gospel Time, aho turi buze kuba dufite abatumirwa bacu. Ni ukuri Imana yabahaye umugisha bemeye kuganira na Precision TV, aho turi buze kuganira ku materaniro makuru yabaye ahangaha muri Fort Worth Texas, kuri conference yabo y'abavuga ikirundi n'ikinyarwanda, aho twagiriye ubuntu duhura n'abayobozi b'intara ya Amerika y'Amajyaruguru, abapastoro batandukanye, abarimu muri za kaminuza z'abadivantiste ndetse n'umuyobozi mukuru w'iyo ntara y'abavuga ikirundi n'ikinyarwanda. Ni karibu rero mu kiganiro kandi tubahaye ikaze, ntago tujya kure rwose, muri kumwe na Desire. Mukomeze mu tuning kuri Precision TV, mukanye turagaruka noneho n'abatumirwa bacu. Ni ukuri turi kumwe nabo, Imana ibahe umugisha. Reka rero nk'uko twabibabwiye, reka noneho dutangire noneho turi kumwe n'aba bayobozi nk'uko nari maze kubibabwira. Reka duhere noneho ku muyobozi, umuyobozi uyoboye intara ya Texas, ku bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'ikirundi. Gasoda wiriwe mwiriwe neza. Noneho wenda watangira, ubushize twaraganiriye, watangira noneho wibwira abantu muri make, watangize amahirwe yo kumenya uwo uri wo mu ncamake, noneho ubabwire n'icyari cyaduteranije muri aya materaniro makuru. Mu by'ukuri kuko Desire ansabye kwivuga, amazina ni Gasoda Tengera, nkaba ndi umugabo wubatse, umugore umwe n'abana batatu, abana babiri b'abahungu n'umukobwa. Nshimye Imana cyane rero yatumye uyu munsi duterana, kuko bivuze twari dufite iteraniro rikuru, ni amateraniro y'umwaka abadivantiste dusanzwe tugira. Aya materaniro rero twayaragije Imana, umunsi wageze, twagize amateraniro meza, twashima Imana ngo izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Amen. Gasoda, naguciye mu ncamake nk'uko wari ubivuze, dushime Imana. Tubabarire dusengere isengesho rigufiya mbere y'uko dukomeza n'ikiganiro cyacu. Reka twubahe noneho dushime Imana. Amen. Twongeye kugushima Imana ikomeye Data wa twese. Dushimye yuko abanyabyaho bitaho, kuko burya ubwo umuntu yari amaze gucumura, ubonye yuko umwanzi amuheranye, wemeye kwiyambura umwana wawe w'ikinege kugira ngo wa wundi wari waheranye na Sekibi kugira ngo agaruke mu bwiza bwawe. Nuko Yesu aramanuka mu shusho y'umuntu, twebwe abambaye ishusho y'umuntu turongera tubona agakiza binyuze muri Adamu wa mbere wacumuye. Adamu wa kabiri aduhesha ubugingo buhoraho, izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Amen. Twagushima bwaca bukira, kuri wo gushimwa ibihe byose. Weho watumye twe tukivuga izina ryawe duhumeka, twebwe wahaye inshingano ikomeye mu gihe kiruhije, mu gihe isi igeze aharindimuka, aho umwana w'umuntu adashaka gukurikira ibyawe, ahubwo aho ibihe bibi nk'uko Pawulo yabihanuye tugezemo, benshi barajerajera bakubita hirya no hino batandukira amategeko yawe, ariko washimwe abemeye kugukurikira kandi wasezeranye neza yuko batazaruhira ubusa, ahubwo bazabona ikamba ritangirika. Kweretse aba bapasiteri turi kumwe, hari Pasiteri Joweli yemeye gukora mu gihe kimeze gitya, kweretse Pasiteri Ndamyumugabe, aba bose bemeye kugukurikira. Petra abajije neza ati twebwe twemeye kugukurikira tuzahembwa iki mwami? Ati mwe muzahembwa karindwi k'inshuro 70 ndetse mubone n'ubugingo buhoraho. Ndize ndashidikanya mu mbaraga zawe ko tuzabona ubugingo buhoraho. Amen. Uturinde kuzarohera ubusa, ahubwo byatuma izina ryawe rimenyekana kandi rikamamara.
akaba ari byo tero ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane gasoda ku isengesho ryiza cyane. Warimo utubwira yuko aya yari amateraniro makuru, amateraniro aba buri mwaka, akaba ari n'inshuro ya mbere abaye hano muri Texas. Hanyuma pastor wowe ni wowe uyoboye intara ya Amerika y'Amajyaruguru. Aya materaniro gasoda akubwira ku iki gitekerezo cyangwa se mubipanga mwabitewe n'iki? Unabonereho n'umwanya wibwira abantu nanone badukurikiye. Ushize twaganiye ari kuri telefone none ariko ubu noneho abantu barimo barakubona wahageze noneho ubibwire banakureba. Murakoze cyane. Nitwa Jori Mpabwa n'Imana pastoro nk'abantu ye muri Phoenix Arizona. Ndubatse dufite abana bane, abahungu babiri n'abakobwa babiri. Amen. Turashimira Imana cyane ko Imana duhiriye muri uyu murimo tumazemo imyaka 37 dukorera Yesu. Kandi nukuri koko ikiganza cy'abanye natwe turabishimira cyane mu zina rya Yesu. Amen. Nuko rero uyu murimo urangije imyaka 7 utangiye muri division ya North American cyangwa se y'Amajyaruguru ya Amerika. Utangira twatangiye turi bake, aramashami, ariko uko abantu bagiye biyongera ahanini tugizwe n'abimukira n'impunzi baturutse muri mu Rwanda, muri Congo no mu Burundi. Bavuga ikinyarwanda n'ikirundi. Uko twagiye dutangira rero ni Imana yabikoze, kuko ngenza ino ntabwo narinze ko imirimo zakorwa, ariko ni Imana yarabiteguye. Kuko imyaka nari maze ino nakoraga undi murimo mu bitaro, ariko abantu batangiye kuza mbona ko ari umuhamagaro nanone ari wa mutegura Imana yateganije. Ubwo mva muri wa murimo nakoraga mu bitaro, nari pastor w'ibitaro, ubwo umwanya Imana impamagarira kuyobora aba bantu. Amen. Bana rero n'abakuru b'amatorero nibo bahagarariye uyu murimo muri divizo yacu yose. Ariko amahirwe tumaze kubona abapasitoro bahawe akazi n'amakonferanse, tumaze kugera kuri 5 bahembwa n'amakonferanse. Tukaba dufite intego yuko aya matorero yacu yazagira abapasitoro babo bari forume, bafite ubumenyi, bafite ubuhanga, kugira ngo uyu murimo Yesu yatangiye muri iyi diviziyo ukomeze. Uti rero aya materaniro makuru mwayatekereje mute? Amateraniro makuru ku Badivantise ntabwo ari ikintu gishya, ni ikintu gisanzwe. Kuko iyo twaturutse muri Afurika, aho twabaga mu nkambi mu bihugu byacu, twatuza amateraniro makuru. Tugeze ino rero tubonye abantu dutangiye kwisuga, dutangiye kuba benshi, twabonye ko ari byiza ko dutangira kugira amateraniro makuru. Kuko amateraniro makuru ni ubundi buryo bushya itorero ryegera abizera, noneho bagaca ingando, bagahura, bakaganira, bagasabana, bakamenyana, bahimbaza Imana, ariko cyane cyane bagirana bashaka umusabano wabo n'Imana na Yesu Kristo. Amen. Ubu rero aya materaniro makuru yavotewe mu nama yacu nkuru dufite yabereye muri Michigan umwaka ushize. Nibwo twashyizeho intara, twemeza yuko muri izo ntara n'amateraniro makuru agomba gutangira gukorwa. Ubu buryo nama nkuru yacu nibwo rero hemejwe yuko amateraniro makuru azabera muri intara ya Texas. Nkuko wabivuze, umuyobozi w'intara ni Gasoda, akaba yungirijwe na Celeste uyobora intego ya Houston, hari mu Houston. Bakaba bafatanyije hamwe batekereza uburyo aya materaniro makuru yabaho, batekereza ndetse no gutumira umupasitoro umushyitsi ariyo twabonye uyu munsi. Ubwo bashaka naho tuzayakorera. Mbese uyu munsi twaserebye cyangwa se twizihije amateraniro ya mbere muri iyi ntara. Kandi ndashimira Imana cyane uburyo yayobowe, uburyo yagenze, cyane cyane umubwiriza pasitoro dogiteri. Rero reka dutumire dogiteri Ndamye Mugabe. Dogiteri, nawe turi kumwe, ni ukuri Imana iguhe umugisha kuba waremeye invitasiyo. Wowe wabyakiriye gute, wenda na none n'abantu babonereho no kukumenya? Tubabwire yuko dogiteri Ndamye Mugabe ari umwarimu muri kaminuza hano muri Amerika, araza kutubwira niyo ariyo, hanyuma abantu bose banezerewe. Banezerewe noneho kugira ngo wemere ubwo butumire, ese wowe byakugezeho bite, bimeze gute? Unatwibwire, tunakumenye, abantu bari muri Amerika tukumenye, abandi twari tukuzi ukorana na conference z'abazungu gusa, ariho tugenda tukubona ku mateleviziyo agiye atandukanye. Noneho uyu munsi Precision TV nayo iti turakubonye, ni karibu rero. Nkuko mubivuze, yenda kubwira abantu uwo ndiwe mbere, nibyo byiza kuko ari n'abatanzi. Nitwa Ndamye Mugabe Fortitas, nkaba
nkorera muri California hari ishuri ry'Adventiste ryitwa Wima Institute ni ishuri ryiza cyane ni kaminuza nigishamo iby'iyobokamana theology amen dufite abanyeshuri beza ariko nahaje mvuye mu Rwanda umwaka ushize mu kwezi kwa karindwi nigishaga muri kaminuza y'Adventiste bakunze kwita mudende okay ngeze ino sinari nzi ko hari abanyarwanda nzahura nabo bangana batyo kuko nari nzi ko nje kwigisha mu ishuri ry'abazungu ariko natangaje uyu munsi nibyo nabonye byanshimishije nkuko bivuga nari menyereye kujya mu matorero y'abazungu ariho bantumira none na uyu munsi nasubiye iwacu amen nubwo nari muri Amerika ariko byongeye kunyibutsa amateraniro makuru y'iwacu mbese umunyarwanda utabizi ko aya materaniro makuru ahari harahomba kuko numvise ko aba bayobozi hari ahandi bagenda bayategura hirya no hino nakubwo buri ntara murayafite ariko uyu munsi ubushize nabwo nagiye muri Michigan mpura n'abanyarwanda ariko uyu munsi byabaye agahebuzo amakorari mbese wagira ngo twari twasubiye i Kigali umuntu rero tuye hafi ahangaha ngira ngo ntayakwiye kongera kumucika kuko nanjye nubwo ndi kure ariko bishobotse rwose aha hantu sinahabura amen mwabyumvise rero yuko docteur nawe yaryohe uretse kuba yaduteguriye ibyigisho byiza cyane byo kwibutsa abantu yuko bagomba gukora bagakorera Imana bakava mu byo bibwira yuko bagezeyo nanone wenda reka twongere tumugarukeho mbere yuko tugaruka kuri Pastor Joel docteur tubwire ni igiki wenda cyagutunguye muri aya materaniro utari witeze wenda uretse kuba wari witeze utari witeze abantu benshi ikindi kintu cyatumye utegura ibyigisho nka biriya cyangwa se topic nka ziriya no kubera iki ikintu cyantunguye hari ibyiza nyine abantu babaye benshi ariko nanone nkurikije imibare numvise yabaye shoke hari n'ibibwirizo bimwe nagiye mpindura uko nari ntarabona abantu iyo bateguye ikibwiriza rimwe na rimwe mutaza ugiye kubwiriza hari ubwo nyine utegura ikitari cyo ariko wamara kubona bugiye kuvugana nabo guhera ejo pastor yigisha uyu munsi maze kureba numvise imibare byatumye mbwiriza ubutumwa nagombye kubwiriza uyu munsi kuko hari benshi cyane abanyarwanda benshi cyane hano muri Texas bivuga ngo dufite inshingano kandi bamwe bari abadventiste barasengaga bari abakristo ariko baragenda bakajya mu two jobs ugasanga ubuzima mbese bariruka ku mafaranga kandi nabinaha nabo bayirutseho ariko ntibigere ntibayaheza amafaranga umuntu ahora yiruka ntahagarara n'abafite amamiliyari bayirukaho ariko ntibarikirahuka kandi ntibayabona mpaka apfuye nicyo cyatumye mbwiriza ubutumwa nabwirije uyu munsi yuko nubwo turi mu gihugu tubona ko ari cyiza kandi koko cyiza cyatwakiye ariko tumenye yuko nubundi tutaragira iwacu iwacu ari mu ijuru ariho dukwiye guhanga amaso kuko aho niho tuzagera tukaba turuhutse byiteka tukaba tunezerewe amen hanyuma Joel tugarutse wenda muri division yacu urabona turi kugenda twunguka abantu bagiye batandukanye urumva docteur nawe yiyongereyemo kuri liste y'abantu muzajya mutekereza gutumira kugira ngo abantu biyongere kuko wabonye ko abantu bamwishimiye cyane ni igiki wenda muvuga muti wenda yari amateraniro ya mbere muri iyi ntara yacu ya Texas ese ni igiki wenda mwumva ku materaniro ya kabiri muzakora mbere y'uko wenda twongera kugaruka by'umwihariko kuri iri teraniro ariko ni igiki deja twamaze kubona ibyabaye uko byagenze ni igiki mubona muzahindura kugira noneho aya materaniro dukomeze cyangwa se mukomeze mugarura abantu kuri Kristo ni ikibazo cyiza ubajije uwo dufite amajyambere dufite itumanaho ryihuse ndetse cyane cyane nawe dore ibyo dukorera ubu ngubu ntitwigeze tubigira mu minsi yashize mu myaka yashize itumanaho rero ni kimwe mu bituma ubutumwa bwihuta dufite uburyo bwinshi bw'itumanaho ukoresha televiziyo nk'iyi precision ukoresha za group WhatsApp cyangwa se za messaging cyangwa se kohereza inzandiko gutumira abantu ndatekereza yuko amateraniro ataha makuru ay'iyo munsi kwa rusogongera twageze n'umubwiriza mwiza mugiye n'amateraniro meza agirwa cyane cyane n'umubwiriza mwiza amakorali indirimbo ni ukuvuga ngo uyu munsi hari umwe twaganiye hari umuryango umwe twaganiye barambwira bati
burya nuko bimeze batahubwo ntituzabura n'abantu bari abadivantisiti bageze ino ababatisiti niko bambwiye b'abanyarwanda ariko bambwiye bati byaha ibintu nuko bimeze yemu tuzagaruka ahubwo tuzabihoramo urumva rero ko basogoye nuko ngo bagiye kugenda babwira abandi hanyuma gasoda tubwire uwo wutuye muri Texas ubushobora kuba waratumiye imijyi yose ese imibare mwari mwiteze niyo mwabonye muri aya materaniro mu by'ukuri ugereranyije umubare twabonye n'uwo twari twiteze ntabwo byahuye kuko abenshi nyine nk'uko pasiteri abivuze iyo ikintu ari icya mbere ntabwo kitabirwa nk'uko bikwiriye ariko iyo umaze gusogongera ndizera ko ubutaha bizaba biruta ibi ngibi so turizera tudashidikanya abenshi bakekaga wenda biyumvira ko ariko uko byagenze ko atari ko biri bugende abandi bumva yuko bidashoboka ariko none ubwo bamaze gusogongera kandi bibwirizwa wabonye ko ari bibwiza byimbitse bwa kabiri ndizera kumubaruza arushaho amen amen dokiteri rero wenda ushobora kuba wasangije abantu amagambo meza njye hari ikintu nakuyemo akiriya muntu rwose wahekenye umuneke ati mbere muretse gatoya ariko akaza kwemeza abasiyantifike cyangwa se abahakana ko Imana iriho kiriya kintu cyaje kumfasha kubera iki watekereje kiriya kintu inyigisho wumvaga ko abantu bagakuyemo by'umwihariko ni iyihe urakoze burya ikibazo tugira mu by'ukuri nubona umuntu hagaciro gake Kristo agahaca agaciro gake by'Imana abafite ikibazo cy'uko ataramumenya agize amahirwe gato gusa akamumenya ya bya bibindi niba hari abatekereza ko basara yasara niba hari abatekereza ko batwawe yatwarwa kuko Yesu ni mwiza pe Yesu araryoshye Yesu ni igitangaza iyo wagize amahirwe ukamumenya umukristo utarabona icyo kintu ngo Yesu amunezeze nuko atarahura na Yesu rero nicyo nagerageza kumvisha abantu kandi duhura na Yesu twiga ijambo rye duhura na Yesu dusenga ugize amahirwe ukabana nawe ukiherera atari bya bindi bya rusange gusa ugasoma ijambo ry'Imana ukarikunda wawe hari ubutunzi Dawidi niwe wajyaga avuga ati ijambo ryawe narariliye riranyohera akarigereranya na honeycomb n'umushongi w'ubuki ubwo nyine utarabyumva n'ubu uteze amatwi uri muri iyi televiziyo ashobora kutabyumva ariko namugira inama yo kugerageza nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo test musogongere mumenye yuko Uwiteka ari mwiza wari wanavuze yuko mu busanzwe ngo wize ngo mekanike generali hanyuma ibi bintu cyangwa se uyu muhamagaro wo kuvuga uti reka noneho unkorere Imana wese ubimaze n'igihe kingana gute tugira no ku gitabo washyize hanze ubu ngubu kigiye gusohoka rwose nshishikarize n'abantu kugira ngo bazagisome ibyo byo watangiye umurimo ryari wavuye mu byo wari warize gute kugira noneho wiyegurire uyu murimo urakoze ubundi nigaga mekanike generali nashaka kuba umukanishi ariko iyo ukunda Yesu niyo ugiye kwibeshya arakugarura simvuga ko abakora ubukanishi bibeshye kuko umuntu ashobora gukorera Imana aho yaba ari hose ariko umuntu wese agira umuhamagaro hakaba ahubwo ijwi ry'Imana rikubwira ngo Yesu dore inzira bari yunyuramo rero igihe cyarageze ubwo nigaga mekanike nakoraga n'iby'Imana kuko sinari kubishyira ku ruhande ntabwo hari muwe mwaka wenda hari abantu bagira amatsiko nkanjye iyo akimaze no kuba myinshi kuko hari nko muri za 99 na rimwe gutyo ariko nabwo nari nshinzwe iby'umwuka muri interna irukanga nijye urushinzwe spirituality muri dorutwari nsengeje ngenda nibyo bindi bavuze byo gusogongera ngenda mbikunda kuko nasomaga ibitabo bya Ellen White kuko nasomaga bibiliya nza gufata icyemezo aho byakubitiye bigahinduka ni igihe nabaga umukuru w'itorero Iremera nari umwana muto cyane mfite imyaka 22 ndi kumwe n'abasaza bafite ibikanu bafite inda ba bantu b'iwacu nyine bameze neza ngendeshya ntya ariko nkabwiriza nuko mbona gukorera Imana ntako bisa mbona n'iby'igitangaza mbijyamo kugeza ubwo ndetse niyemeje ndavuga ngo no niba umukanisha akunda guhanika akabijyamo niba ukunda imibare ayijyamo
je ko nkunda Yesu kuki ntabijya mijana kwijana amen ndavuga rero ngo niba abandi bajya mu byo bakunze nanye ngiye mu byo nkunze ari nabanciye intege kurinda ndi muri lisanse kugeza muri maîtrise yarambwira bati warikiye ukajya mu bindi ngiye muri doctorat bwo haravuze bati none urakabije wagiye mu bindi kubera nyine ubwoba ariko kugeza ubu ntago nigeze nkorwa n'isoni amen pastor abiye kongera akafite nagira ngo uri umusore uri kutubaza ibibazo ariko rwose binajyanye ndetse n'icyo ushaka kuvuga kijyanye cyo docteur yarabaze kuvuga hangaha iriya somo yakunze kuvuga nenda ariko ndakenerwa mu rwambere rwa Petero cyo cyakabiri mu rongo wa gatatu arabanga niba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza niba mwaragize mute niba mwarasogongeye ugabazi gusogongera rero icyo turi guhamaga ko uyu murimo wacu cyane cyane muri division ukeneye abakozi basogongeye amen amaze gusogongera Yesu Kristo amen abasore abahungu n'abakobwa kandi mwabonye yuko mu iteraniro ryacu mugabane munini cyane ari abasore nanejeje cyane nuko muri iki kibwirizwa muri izi nyigisho zacu z'uyu munsi twabwirwa n'umusore amen docteur umusore cyari umusore kandi abwira abasore kandi abashishikariza gusogongera ku mwami wacu Yesu Kristo nibyo nange nkubwira nange nkimara kumusogongeraho numvise ntawabunyaka iyo bamaze kumusogongeraho ntagusiga bityo iyo amaze kumwakira pe uba nkuko Pawulo yavuze ati sinjuriho ni Kristo uriho uriho muri njyewe nibyo turi kurarikira abasore bacu abazumva iki kiganiro mwaba muri hano muri Texas cyangwa mu yandi ma state yo hirya no hino tumaze kugira amatsinda amashami n'amatorero 30 dukeneye abapasitori bahamagawe bafite umuhamagaro basogongeye kuri Yesu maze bakaryoherwa umurimo n'uwanyu urahari waruvuze ngo ukeneye ngo abapastori docteur ushobora kutubwira nk'abanyarwanda cyangwa se abakongomani bamugiye ikinyarwanda bari muri rira shuri kugira ngo twumve niba dufite n'icyo cyerekezo kuko hari n'ibyo abantu baba batazi ko n'iryo shuri ririho hariho abatazi uko buruse ziboneka se hariho abatazi ko byanashoboka ko yakwiga ubupastoro byo mubyakira mute nk'abarimu cyangwa se ni igiki mushobora kubwira nk'umuntu nkanjye uvuga uti rekaga ibintu bya teoloji se nabishobora murakoze cyane ntabwo dufite abanyarwanda n'abakongomani n'abarundi dufite babiri gusa kugeza ubu ariko ngira ngo ni nabo birabura byarikoze mbasangaho hari umusore wiga teoloji ni Jire Karasira ni umwana ukunda Imana akomoka hano muri Texas amen na papa we niho ari na mama we niho ari ariko hari ngira gasoda yabonye pastor we yamubonye ariko hari nundi mwana w'umwuzukuru wa pastor Ezra Mkisi n'umuhungu wa pastor Mkisi amen ariko we ntabwo yiga theology ngira ngo ariga ni rya primed bibanziriza ubuganga dufite ishami ry'ubuganga biga bitegura kuzajya muri ubuganga harimo ndetse na nursing igiforomo kugeza kuri lisanse harimo na education harimo na business ariko ikintu cy'umwihariko gihari nuko wima mu byukuri vision yacu moto yacu ni ijambo dukoresha n'uvuga ngo ni healing the hurting world ni ugukiza isi irimo iniha ifite ibibazo rero yaba yiga business yaba iki umugambi ni healing ni ugukiza imitima rero ntabwo dufite waba ukora cyose ariko umenye ko umugambi wawe ari ukiza yaje kigiye nursing buri Wednesday afternoon diriya shuri ni shuri ritari rinini ariko buri Wednesday afternoon tekereza ko buri munyeshuri buri mwarimu abagomba kujya muri community ntabwo ari rimwe mu kwezi ahubwo buri cyumweru amasaha ni buri atatu ukayamara muri community uri gusengera abantu uri kubigisha bibiliya abadashoboye kugira icyo bikorera ubakorera ubundi nta rindi shuri ndumva bibaho nk'ibi cyane cyane muri university nta rindi shuri ntari of course na zanduruzi zirahari uramutse ushaka kwiga theology wajyayo n'ahandi twe dufite abateolojiye ntabwo ari benshi ariko abahari ni igitangaza iyo ubarebye ukareba environment bigamo ukareba uburyo bakorera Imana ubufasha wavuze kuri icyo kibazo dufite amahirwe turi mu gihugu cyifashije gusa nyine biba bihenze kuko ntabwo ari leta idufasha ariko ishuri naryo hari ubufasha bukeya ritanga umunyeshuri hari akazi baguha iyo uhageze ugakora bityo ukajya wirihira igice cya minerval ugasanga hari amafaranga inzu ntabwo biba bihenze mu by'ukuri
uramutse cyane cyane uri mu bihugu ukaba ufite uburenganzira bwo gukora uraza ariko niyo umunyeshuri ufite visa y'umunyeshuri nabwo ubasha kubona akazi bityo ukajya wifasha ukabyiga ukabirangiza gaso rero muri intara yanyu ya Texas rero twabonye bamugani wa pastor ukora abasore barimo ese wenda nyuma yo kugira mahirwe pastor akakwemerera kwazaza kubwiriza tukabana nawe muri aya materaniro ni gikubona noneho wenda muvuga muti tugiye gukora iki kintu tugiye gukorana na pastor se turebe ko hari icyo twakora kubijyanye wenda no gushishikariza abana kujya ku ishuri se gushishikariza abantu kuza noneho kugarukira Imana byo nk'umuyobozi wenda byo murumva hari ubuhe mugambi mufitiye abantu abakristo muri rusange mu by'ukuri duhora dushishikariza urubyiruko kandi sitwe gusa pasiteri ahora bivuga pasiteri Joel ko abasore bagomba gukurikira iby'Imana bagomba kujya kwiga theology nkuko ubona abasore b'iki gihe barashaka kwiga business economy n'ibindi bitandukanye ntabwo bashaka gukurikira iby'Imana ariko umugambi uracyahari kuko pasiteri yagiye kwiga mekanika kumva yuko atari yo nzira ye akihatira gukurikira theology niko no muri aba basore harimo benshi bashaka kuvayo bagakurikira theology kandi abo ngabo ab'Imana barahari kandi n'ab'Imana izakoresha barahari kuko ndahamya cyane Bibiliya nicyo gitabo ni kitwigisha kandi kinatwereka inzira yahamagaye benshi mu nzira zitandukanye yahamagaye Nehemiya ari bwami aramubwira ati subira ujye kubaka amatongo yanyu arashaje yahamagaye benshi batandukanye abarobyi Yesu yarabahamagaye nabo ngabo rero nubwo waba uri muri kampani waba uri gukorera nganute izaguhamagara igukoreshe azagera Wima atazi uburyo yagezeyo kubera Yesu azagera Andrews atazi uburyo yagezeyo rero twe icyo dushishikariza abakora abasore cyangwa se urubyiruko haba muri Texas haba mu yandi masiri yose atandukanye turabwira ko burya mu gukorera Yesu nta gisa nabyo rakoze cyane gasoda reka twongere tubibutse yuko ni Precision TV mukomeje gukurikirana nanjye ndi Desire ndi kumwe n'abatumirwa bacu Dr. Ndamye Mugabe Pastor Joel ndetse na Gasoda Tengera turi hano muri Fort of Texas aho twari dushoje amateraniro makuru y'uyu mwaka wa 2019 pastor hari umuntu ushobora kwibaza nkanjye cyangwa Rafiki akavuga ati se buriya ubu pastor ko byandenze buriya ndacyabishoboye abo bantu barahari ngenda bazi benshi ni igiki shaka kubabwira nta numwe byarenze niyo na Gasoda arakora umurimo w'ubu pastor nibyo ubundi ubu pastor ni impano nta nubwo ari n'ibintu wiga kugihe runaka ubu pastor burya byanditse mu mpano za mwuka bivuga ngo niba wumva umwuka w'Imana guhata yuko ugomba kugira icyo ukora mu murimo we niba wumva wasengera abantu bagafashwa niba wumva wababwiriza niba wumva wabazwa n'ibibazo bihari kandi ntekereza ko cyane cyane nk'abanyarwanda abarundi abakongomani dukwiye kubitekerezaho cyane abana bacu baraje binjiye muri uyu muco ntago bawumenyeye ujya kubona mu gitondo ujye kubona umuntu yagiye yiba yari umuhungu ari gushaka umuhungu mugenzi we ngo niwe mugabo ibyo bintu byabikojeje isoni binababaje mu yandi magambo kuza muri iki gihugu byaba byatubereye umuvumo aho kugira ngo bitubere umugisha ndatekereza rero ko abasore ndetse n'abangana na mwe muracyari abasore birumvikana n'abaruta Gasoda yewe n'abangana nanjye cyangwa banduta biragenda bigatwara imyaka itatu ya theology imyaka itatu cyangwa ine musa niba ufite imyaka 40 kugenda ukiga imyaka itatu ubushigaje ingahe yo gukora bamuze impyisi twazize mu Rwanda baracyakora bafite 95 bapastori uruhaya twazize mu Rwanda bafite muri za 90 ngira ngo cyangwa hafi aho baracyakorera Imana ubu gifite imyaka 40 yo gukora ndatekereza ko iryo shyaka rikwiye kuba ku mutima wa buri wese tukumva ko hari icyo dukwiye gukorera izi community ariko ntitunanire nabo banyarwanda n'abakongomani n'abarundi gusa ahubwo tukumva ko dukwiye kuvuga ubutumwa tugakora umurimo w'Imana tukazana ibisubizo hari ibibazo kugira ngo abakurikiye Precision TV batagira ngo wenda bibera Texas gusa wenda se za Kentucky na za Michigan n'ahandi za Arizona bo bihagaze bite ababwiriza barahari noneho tugize n'umugisha abanyeshuri baboneka ndetse tukaba twanatumira n'aba banyeshuri bari kiri no kwiga
numvisha ariko mwoza ati mujye munabatumira ati baranyigisha rwose nkanirwa murakoze cyane uyu mwaka nuwa gatatu dutangiye amatamiro makuru mu buryo rusange muri division yacu ariko nubwa mbere hano muri ntara ya Texas amatamiro makuru atangiye uyu mwaka rero amatamiro makuru ubu haraho yarangiye aya mbere yatangiriye kuri Oakwood University muri Alabama yari yahuje akarere intara ya Kentucky Louisville hari amatorero amatsinda agera nko kuri atanu yateraniye aho ngaho aya kabiri yakurikiyeho yabereye Louisville Kentucky nanone ahuje abo bantu bari muri ako karere ya gatatu yabereye St. Louis Missouri ndetse twari dufite umubwiriza hariya twari dufite Mujyarugamba Andre ya kane akaba aza arayanga yabereye aha ngaha muri Texas aya gatanu azaba ku isabato azabera Grand Rapids Michigan noneho dufite itorero rinini cyane dufite abantu basaga 450 riyobowe itorero riyobowe na Pastor Bernard Mugarukira abenshi babaye mu nkambi mu Rwanda baramuzi noneho aya gatandatu azabera muri Stone Mountain muri Georgia azaba tariki 24 tariki 30 z'uku kwezi na 30 nimwe z'uku kwezi na tariki ya mbere y'ukwa 9 none hazakurikiraho nazabera muri Arizona azarangira azatangira tariki 19 arangira kuri 21 z'ukwezi kwa 9 uvuga ngo ayo materano yose abize barayitabiye hari nanda azabera muri Canada kuko dufite itorero rimwe ururembo muri Canada nabo dufite ahandi muri Washington hariya muri Spokane ntabwo baracyari ntabwo barategura neza amateraniro makuru dufite nanone amateraniro makuru yagombye kuba ubushize yabereye hariya muri za New York za Rochester Syracuse na Buffalo twayakoreye ahitwa ahagati aho ngaho uyu mwaka ntabwo yabashije kuboneka bitewe n'ubuyobozi butabaye neza organized ariko dufite umupasitoro wagiye muri ako karere uri gukorera Imana cyane Pastor Samuel Nzoyikorera ubu amaze gufungura amaze guhanga muri aya mezi abiri gusa amaze gufungura amatsinda atatu ashyushye mu buryo bukomeye naho rero turi gutegura amateraniro makuru kuko nabivuze mu mugambi w'amateraniro makuru ni ukwegera abizera kugira ngo abizera barusheho kumenyana ariko cyane cyane bagira ubushyuhe n'ububyutse mu by'Imana tubashakira ababwiriza beza igishimishije nanone ni uko turi kubona n'ababwiriza dufite ilisite y'ababwiriza dukoresha baturutse muri abakuru b'amatorero ariko noneho turi kubona n'ababwiriza bacu babifitemo ubumenyi n'ubuhanga nka Pastor Docteur uri hano turi kumwe nawe hari n'abandi bajya baturuka mu Rwanda twagiye dukoresha nka Mujyarugamba Andre turamukoresha hari Pastor Setako twaramukoresheje ndetse hari na Docteur mwari kumwe muri Michigan ejo bundi ntuza nibagize izina rye ntuza nawe turamukoresha ni abantu bakunda Imana cyane muri make dukoresha ko nabintu ndatsikira kuko dukoresha nabintu dukoresha n'abayobozi bacu muri za conference n'aba president turabakoresha bacu b'abazungu tukabasobanurira kuko turagira ngo bamenye n'umurimo dukora ariko si ukumenya gusa ahubwo Imana dusenga bamenye ko ari Imana ikomeye Imana yari mwijuru iki gikorwa ni igikorwa gitwara amafaranga kubitegura gutumira kugira gute iyo organization yose none amafaranga muyakura he bigenda bite kugira ngo ibi bikorwe nk'ibi bibe mu urumva bimaze kuba byinshi noneho urumva ko na schedule irahari ese inkunga muyikura he burya rero itorero ryacu ry'abadivantisi bose wa karindwi ntabwo duhangayikishwa cyane n'amafaranga ni ukuri koko nta cyakorwa nta mafaranga ahari ariko amafaranga ni abizera dufite abizera bakunda umurimo w'imana bakoresha ibyaha imana yabahaye nk'ibyo mwabonye byabaye ahangaha uyu munsi nta bufasha bwavuye muri za conferences kuko nta bije turabona ariko nibyo turi gukorana n'ubuyobozi bwa diviziyo bwa za union na za conference kugira ngo ministeri zacu tuzagire budget igihe dufite nk'umubwiriza bwo twatumiye yere kwizana gusubira yatyo ndetse mwumvise yuko hano twakodesheje amafaranga abashe kuboneka icya mbere dufite abizera bakunda Imana abizera bakunda umurimo w'Imana bakoresha umutungo wabo icya kabiri ni uko turi gushaka uburyo mu nama yacu dufite buri mwaka tugira inama rusange yacu y'abayobozi tugira ngo dushyireho konti izaturuka mu bizera nyine abizera tutadushyira amadolari hamwe iyo konti izitwe konti yo gukoresha ababwiriza butumwa
abakorera bushake kugira ngo dutumire abantu bagende baje hariya bagaruke kandi abizera barabishaka kuko turifuza gupromota abizera kugira ngo basobanukirwe n'ibyo konti noneho ayo mafaranga tuziguriye uko yabijera ariko murimo wayo nubibwiriza ubutumwa bwa Amen amen mbo wenda dufite igihe gito yaba pastor barananiwe biri wahanga bigeze amasaha ya nimugoroba wenda badukurikiye mushaka kuba mwari mukiryohe kuko nanjye ndumva tutasoza kwera yuko numugisha kuba turi kumwe namwe uyu munsi ni byiza cyane kuganira n'abantu b'ingenzi babandi uvuga uti uyu namugeraho gute n'undi uri kutureba wese nawe niko arimo avuga wenda mbere yuko dusoza kuko ntabwo twavuga byose nitwabisoza nitwabivamo pastor wenda reka duhere kuri pastor ni giki wenda ubona abanyarwanda bakongomani ndetse n'abarundi bagakwiye guhanga amaso muri iyi minsi murakoze ibisobanutse ndetse biranoroshye kubibona hari birangaza byinshi hari byinshi byadukurura cyane cyane iyo tuje mu gihugu nk'iki ariko icyo bakwiye guhanga amaso ni Yesu amen bakwiye gutumbira Yesu tukamenya ko ibiba byose ibitugeraho ibishya amahirwe tugenda tugira n'ibibazo kuko iyo waje mu gihugu nk'iki nabwo ntibibura kuboneka bakamenya yuko nta gikwiye gutuma tudahanga amaso Yesu uko niho honyine tubasha guhangana n'ibyo byose duhura nabyo kandi nta nubwo ari no kumuhanga amaso gusa utsinde muri ubuzima ahubwo tuzi ko ari hafi amen murakoze amen Joel wowe unigikumba wenda wamwongereraho cyangwa se umva nanone gisabwa iyo tuza tuvuye muri Afrika tuza hano tuza dufite ubushyuhe ndetse dufite n'intego gukorera Imana twagera hano hashira kabiri gatatu kane tumaze kubona ibitware dukeneye tukajya mu mudamararo tukadamarara tukibagirwa Imana imbogamizi ya mbere mbona muri uyu murimo wacu ni ukudamarara kw'abantu baje bazi Imana babona amadolari mu mifuka babona baratwara imodoka babona bari mu nzu nziza bararya ibyo batahinze bakibagirwa icyakora n'ubuzima bwa hano nabwo ntabwo bworoshye n'ubuzima buruhije ariko twabyize uyu munsi Dr. yabitubwiye mu buryo burambuye rwose mu bibwirizwa twigishije ko igihe cyose ushize Yesu imbere ukamukunda ibyari bikubereye imitego n'inzitizi abikuraho kuko ngo dukeneye abahungu n'abakobwa abagabo n'abagore babanza gushyira Yesu imbere maze hasi bakamwegurira impagarike zabo zose kugira ngo yani cya kintu cyari inzitizi kiveho kuko sinshidikanya yuko kuza kwacu hano muri iki gihugu n'ubutumwa Imana yaduhaye yatwohereje hano kugira ngo tuze tuvuge ubutumwa bwatangiriye hano buragenda bujya hanze hano barabwiye bagirwa Imana iratugaruye ngo ni mu bugarure hahandi bwatangiriye ndasaba Imana kugira ngo twese uko twagiye tuza hano twe kudamarara ngo twicare dusinzire ahubwo dukanguke dukorere Imana ngaso ni ikihe kintu wumva uzongera ku buryo bwo kurarika abantu muri Texas kugira ngo ubutaha bazabe benshi kurusha abo twabonye kuri cyo twakongeraho n'umwete ndetse singengenye nahubwo nabakuru b'amatorero no kuvuga ngo dufite abakuru b'amatorero nkuko twabivuze hari abari Austin, Houston, Abilene na Fort Worth kuko basanzwe babikora rero ndizereye ko umurimo ari uwawe icyo dukora ni ukuganira n'abakuru b'amatorero kandi nabo ndizera afashwe n'Imana ko bazabigeraho Amen. Pastor, singi busoze wenda ntabwiye abakurikiye Precision TV ko wakoze igitabo ubu ngubu kigiye kujya hanze sinamenya neza niba kiri zajya hanze ryari ariko ndagitegereje kuko nari nzakigura ngo ni titre yacyo iravuga ngo Preaching from the Grave. Nibyo. All right. Tubwire mu nshamake kugira ngo kitazasomwa n'abazungu gusa kandi wenda ari twebwe cyakagombye no kugirira akamaro kurushaho. Murakoze. Ni igitabo gisa naho gisubiza abantu mu mateka y'ibyabaye mu Rwanda ariko ntatinda ntabwo jenoside ariyo ntindaho bamvuga Yesu amen abantu benshi bazi ko mu Rwanda ibintu byabaye umwanda ibyo abazungu n'abirabura barabisangiye ndetse n'abanyarwanda bakumva ko ishyano ryaguye nibyo habaye bibi ariko na Yesu yarahari Amen. Nayo mpamvu na n'uyu munsi turi aha nk'abanyarwanda bava mu duce tunyuranye tw'u Rwanda kuko Yesu yarahari ntabwo urumuri rwigeze ruzima rero icyo gitabo Preaching from the Grave ni ukubwiriza ubutumwa ariko uvuye mu mva ni ukuri ntabwo ari titre y'impimbano
ahubwo no muri iki gihe cya genocide nabonye imana amen aho bambira kuryama mu ntumbi nkazivamo aho bashyira icyuma ku ngoto ngo bayice nkasenga urumvise ngisho uko riba rimeze mu gihe nk'icyo riba riri gufi ariko Yesu akagira icyo akora aho njya mu mva yanjye nkasenga nayo akayinkuramo atari ruswa kuko ntibatanga ruswa no mu mva buryo birahe gusenga ntaho banzi nta nisobanuye ntaki nkasenga gusa Yesu akayinkuramo hanyuma akankuramo angira umuvuga butumwa cyakurikiyeho ndubatse mfite umugore n'abana b'abahungu batatu umwe afite imyaka 14 undi afite imyaka 12 undi afite 7 turabana muri California hariya navugaga rero yuko nyuma yiyumva nayivuye mu mbwiriza bo bicenye nabo barihana bajya kumpisha abari bagiye kunyica bajya kungaburira nyuma yaho nabwo nkomeza uwo murimo wo kuvugira Yesu mpereye iwacu aho mvuka kubo abari bishe umuryango wanjye habatizwa 120 mu cyumweru kimwe harimo ndetse na bamwe mu bishe abavandimwe banjye nzi ntago byari byoroshye ariko ntago byarekeye aho n'uyu munsi ndabikomeje mvuga ngo ni ubutumwa ariko ni ubutumwa mbwiriza nzi yuko ubu nakagombye kuba ndi mu gituro nakagombye kuba ndi mwiyumva ariko Yesu yayinkuyemo kugira ngo iki gihe nongerewe nkimukoreremo none icyo gitabo kizasohoka ryari igitabo kiri muri Pacific Press Pacific Press ni publishing company y'Abadventiste hano muri North America nibo rero dufitanye amasezerano bagiye kugisohora bambwira yuko mu cyumweru cya kabiri cy'ukwa munani kizaba kiri ku isoko umuntu ashobora kuzakibona kuri Amazon cyangwa akakibona kuri za ABC kuri Adventist Book Centers hirya no hino muri za conference hanyuranye Imana ibahe umugisha ariko nanjye nibamvugisha nta kibazo nzabaha nzakibarangira kuko nanjye nzaba mbifite ibyo bitabo amen byiza cyane rero murumva yuko bizagenda bidufasha ndetse no kugarura abantu bari bihebye abantu bumvaga yuko bageze habi cyane bashobora kugaruka kuri Kristo reka wenda mbere yuko dusenga wenda twongere dusabe gasoda kugira ngo atubwire mu ncamakeya amateraniro uko ashoje ndetse n'ikivuyemo nk'abantu babiteguye mu by'ukuri amateraniro yagenze neza ku waruhari wese yabibonaga ndetse Imana yabanye natwe twageze umubwiriza mwiza pasteur yabivuze Jori Imana yamukoresheje twabonye abantu barenga 12 bihanwe amen abo bantu rero burya nibo yari yatumweho hari n'abandi burya twabonye inkoni yari ivuye i Yerusalemu iyo yari imaze kubwirwa ubutumwa iramanuka yageze kuri Yorodani ati nshakubatizwa hari n'abandi bashobora kuba bakomanzwe ariko ntibitaga uyu munsi bakaba bazitabije abo rero Yesu nawe aracyari kumwe nabo turagira ngo tuzabitegura dufashijwe n'Imana amateraniro ya kabiri ko twabivuze ashobora kubera Houston kandi Imana izabidukora mu muri so wacu rega n'uwa Yesu amen reka rero noneho dusabe Pastor Joel adusengere dusoze ikiganiro cyacu ariko nongere nkwibutse yuko usabwa gukirika kuri subscribe niba utara subscribing kuri Precision TV Precision TV Dr. Nawe yimenye ubutaha nugira ikintu ushaka gupublishinga cyangwa se ikiganiro ushaka kumpamagara ushaka guhamagara Joel nawe cyatuvugana cyangwa se umuyobozi wanjye gasoda icyo gihe icyo cyose ushobora kugitambutsa abanyarwanda ndetse n'abakongomani bavugurira imirimo y'ikinyarwanda bakadukurikira bikaza gutuma umurimo w'Imana ukomeza gutera imbere n'ukuri twishimiye kubana na buri wese Pastor Joel ari hariya muri Phoenix niwe uyoboye intara ya Amerika y'Amajyaruguru gasoda ayoboye intara ya Texas Dr. Ndamye Mugabe we mwamwumvishe ni umwarimu muri kaminuza iri hariya muri California ndetse akaba afite n'ubunararibonye mwivuga butumwa atari hano muri Amerika gusa yabitangiriye no mu Rwanda kuva kera cyane mwagiye mu byumva ubuhamya ntago yabashe kubuduha bwose ariko ubwo tuzamukurikirana no muri California kugira ngo tumumenye neza kurushaho kandi twishimiye kubana na buri wese uranga murakoze cyane noneho reka Joel aturagize Imana tutarasera tugira ngo nawe tugushimire Desire ku bihiganiro cyiza tugiranye kandi Imana igufashe kugira ngo iministeri yawe wiyemeje umusore Imana igufashe rwose kugira ngo tuzabashe gukorana neza kuko izarushaho kudufasha kugira ngo umurimo utere imbere amen reka dusenge Imana uhoraho Imana nziza
iki kiganiro nta ugikorewe kugira ngo twinezeze cyangwa tuzanizeze abantu aho no kugira ngo abantu bazakumenye abazumva ibivugiwe hangaha bazasobanukirwa yuko ari bo babiteguye nuko rero turagushimye ngo twese ko twavuze nuko twabajwe ibibazo nakwinyize ngo bazumva iki kiganiro bazakwakire kandi bihane aho rero kunoza yobora uyu murimo nuwawe nuwawe ushyizeho kandi ukomeze ukomeze abayobozi b'uyu murimo kugira ngo Imana dukorere hamwe dushyize hamwe kandi nkuko twigishijwe twubaka ubumwe kandi tugira urukundo kugira ngo abandi bazajya batubona mu Yesu baguhimbaze ubwo tugiye kuva aha ngaho ugendane na buri wese kandi uhire iyi ntara n'ubuyobozi bwayo uhire za konferense zacu na za unioni na divizio turimo ndetse na general conference umurimo wawe uri gukorerwa ku isi yose ubashe gukomanga ku mitima ya benshi bihane bakwakire mu izina rya Yesu amen.